Rwanda nziza gihugu cyanjye utemba amata n'ubuki, Rwanda nziza uri mu bawe tubagukunda twese turi hafi yawe, ingobyi iduhetse ntugahungabane. Rwanda nziza, Rwanda nziza gihugu cyacu, Rwanda nziza reka nkurate urabikwiye, Rwanda nziza uratengamaye mu bawe kuko turi hafi yawe, Rwanda nziza ntugahungabane. Rwanda nziza reka nkurate, uri umubyeyi warandeze ndakura, maze gukura untoza umuco mwiza none nanjye ndatuje, reka nkurate Rwanda nziza urabikwiye. Rwanda nziza reka nkurate, umuyobozi ugukuriye Rwanda nziza uguhagarariye ahagarariye natwe, ni umuyobozi utemba ituze kandi uruhanga rwe rurabengerana ni nka marayika. Niyo mpamvu u Rwanda rwacu rw'uyu munsi rutemba itoto rufite amata menshi, abawe bose turagukunda. Rwanda nziza, Rwanda nziza reka nkurate, ufite ibyiza bigutatse, amashyamba meza cyane, amavuriro n'amashuri, amashanyarazi aha iwacu ndetse n'ibirunga byiza, bya bindi bibereye u Rwanda, natwe turagukunda kuko uri mu bawe. Rwanda nziza ntugahogore kandi ntugahogombe, ababyeyi tugutegeye urugori Rwanda nziza, kandi ababyeyi turi iruhande rwawe, turi hafi yawe, ntukagire ikiguhungabanya duhari Rwanda nziza. Rwanda nziza, umuco mwiza wadusize, umuco mwiza wadutoje, umuco mwiza waduhaye, umuco mwiza tugenderaho ubu ngubu, ni umuco mwiza twatojwe n'abagutuye, ba bandi baremanywe isuku n'urukundo, ba bandi baremwe n'Imana bakaba basa na marayika ari bo umuryango FPR. Sinshoje mpiniye ahangaha, sindangije kuvuga ibyiza byawe, erega n'ejo tuzasubira, abanyumva n'abanteze amatwi mwese, abandeba kuri uyu muvugo mwiza, namwe muvuge muti Rwanda sugira sagamba. Murakoze.